Hello everyone, nongeye kuguha ikaze. Muri aka kanya muri iyi video tugiye kuba twarebera hamwe YouTube monetization, uko wakemererwa kuba wakorera amafaranga kuri YouTube warujuje ibisabwa. Kugira ngo ube monetize kuri YouTube turaza kureba ngo ese bisaba iki, ni ubuhe buryo wakoresha ukaba waba monetize kuri YouTube nawe ukinjira muri YouTube Partner Program. YouTube yagiye ishyiraho uburyo bwinshi butandukanye ushobora kuba wamonetiza channel yawe warujuje ibisabwa. Hari abakunze kuvuga rero ko YouTube yoroheje ibintu, YouTube ngo yagabanyije amasaha, YouTube yagabanyije abasubscribers b'abantu biyandikishije kuri channel yawe kureba amavideo, ngo ukaba waba monetize. Bavuga yuko bitakigoye. Turaza kureba ngo ese ibi bintu nibyo koko, ibi bintu bivugwa nibyo koko YouTube yagabanyije amasaha, biroroshye kuba wamonetiza YouTube channel yawe. Turaza byose kubireba muri iyi video. Niba ugeze hano bwa mbere rero, nitwa Aimable, ni njyewe tugiye kubana muri iyi video. Ikindi kandi niba utarakora subscribe ushobora kuyikora kugira ngo ujye ubasha kubona video nkutegurira, video nshyira kuri iyi YouTube channel. Kuri YouTube ubu ngubu hari uburyo bwinshi ushobora kuba wamonetiza channel yawe. Reka duhere ku bwa mbere. Hari uburyo YouTube yashyizeho bushyashya ushobora kumonetiza YouTube channel yawe. Ubwo buryo ni ubuhe? Niba warujuje abasubscribers 500, ukaba ufite watch time y'ibihumbi 3 mu mezi 12 atambutse, ubwo n'umwaka, kuri video ndende ukora ushobora kumonetiza YouTube channel yawe. Aho ni igihe ukora video ndende. Ahandi naho niba ukora short ukaba ufite abasub 500, miliyoni 3 zarebye video zawe cyangwa se miliyoni 3 za views mu minsi 90, ubwo n'amezi 3, nabwo ushobora kumonetiza YouTube channel yawe. Ibi nibyo rero abantu bakunze kuvuga ko YouTube yoroheje ibintu. Reka rero tuze turebe uburyo wemererwa iyo monetization ukaba wakinjira muri YouTube Partner Program ufite ibi bisabwa tumaze kuvuga hejuru. Ikindi kandi nuko ubu buryo ugomba kuba ufite na video 3 uploadings ziri active mu minsi 90, ufite AdSense account iri active, waba utayifite nabwo ukayikora, ushobora kuyikerea cyangwa se ukayihanga. Nta strike ufite kuri channel yawe. Strike ni bya bihano bagenda bahereza abantu bisha amategeko ya YouTube, ukaba ukurikiza amategeko ya YouTube monetization policy, ukayasoma neza ukayakurikiza, ukaba waremeje uburyo bwa 2-step verification kuri email yawe yayindi iriho channel yawe. Wabonye ko iyo ugiye gukora YouTube channel bigusaba email. Ugomba kuba waremeje rero uburyo bwa 2-step verification. Ibi rero tumaze kuvuga haruguru, bya bindi abantu bakunda kuvuga yuko YouTube yagabanyije cyangwa se yamanuye ibiciro, ikaba yagabanya ukabasha kwemererwa uburyo bwa monetization kare. Iyo wujuje ibi bisabwa tumaze kuvuga haruguru, wemererwa icyo bita fan funding feature. Fan funding feature rero turaza kubireba niki. Ubu ni uburyo abafana bawe bashobora kugushyigikira muri content ukora kuri YouTube channel yawe. Bakaba bakishyura mu buryo butandukanye, bakagenda babona access ku bintu runaka. Muri izi access bashobora kwishyura hari ibyo bita channel membership. Aha naho abafana bawe bashobora kwishyura ku kwezi bakagira access kuri content zawe. Aha rero bashobora kubona ibyo bita badges, emojis n'ibindi. Aho ni ku buryo bwa channel membership. Ikindi tuza gusangamo n'ibyo bita supers. Supers
umuntu nabwo ashobora kuba yakwishyura, abafana bawe bashobora kuba bakwishyura bakaguha amafaranga mu gihe uri gukora live kuri YouTube. Aha rero tuza kubonamo ibyo bita super chat cyangwa se n'ibindi byitwa super stickers. Aha rero kuri super chat, ahangaha nk'umufana wawe wishyuye amafaranga kwa kundi uba uri live, abona message, kwa kundi aguha message iza iri highlighted cyangwa se ari akantu k'akabara, ubona message iri mu kantu k'akabara ku muntu wabashije kuba yakishyura uburyo bwa super chat. Naho super stickers, aha naho umufana ashobora kuba yabona ibyo bita animated images mu gihe muri kuri live chat uri kuri YouTube. Ikindi ushobora kuba wabona warujuje biriya bisabwa n'ibyo bita YouTube shopping. Aha rero ushobora gusangiza abantu cyangwa se abafana bawe, abantu bakurikira channel yawe, ibicuruzwa kuri YouTube channel yawe, bakaba bagura ukaba wabona amafaranga. Ubu buryo rero YouTube yashyizeho ni uburyo bushobora kuba bwafasha aba small creators cyangwa se aba small YouTubers bakizamuka, kuko kuba wakuzuza ibisabwa ukaba waba monetize, wakinjira muri YouTube Partner Program, akenshi biragorana. Ubu buryo rero bushobora kuba bwafasha abantu babukoresha, ahubwo ikiba gisigaye ni ukwibaza ngo ese ubu buryo urabushoboye? Ufite abafana b'inkoramutima bakunda channel yawe bashobora kuba bakishyura ubu buryo YouTube yashyizeho? Ikibazo ni wowe ugisigaranye, ugomba kuba wakibaza, wareba koko ubushoboye ugatangira ukabukoresha, waba utari kubukoresha ukareba icyo wakongera kugira ngo nawe ubashe kubukoresha. Ubu buryo rero YouTube butangiza yabutangiriye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu Bwongereza, muri Canada, muri Taiwan no muri Korea y'Epfo. Ariko YouTube igenda ibwagura ahantu henshi hatandukanye mu bihugu bitandukanye. Nubwo rero bimeze gutya, YouTube yoroheje uburyo bwa monetization, kuba wakinjira muri YouTube Partner Program, kuba wahemberwa kuri views, kuba YouTube warinjiye muri YouTube Partner Program, YouTube ikaba yacisha ibyo bita ama ad kuri video zawe ugahemberwa kuri views. Ntago byigeze bihinduka, uracyasabwa aba subscribers 1000 na watch time y'ibihumbi 4 by'amasaha y'abantu bakurebye mu mezi 12 kuri video ndende. Ukaba kandi niba ukora video za short uracyasabwa 1,010,000 mu minsi 90 kuri short. Ubwo ni ukuvuga ngo wowe aka kanya uri kuzamuka kuri YouTube, nuvuga ngo ni wuzuza abantu 500 uzapurayinga buriya buryo bubanza, abafana bawe babe bagushyigikira binyuze muri fan funding. Uzakomeza rero ukore, nugira abantu 1000, niba ukora video ndende ugize watch time y'ibihumbi 4 uzatangira wapurayinge, YouTube ibe yacisha ama ad kuri video zawe, utangire uhemberwe views kuri video ndende. Niba ukora short nabwo ukeneye izo 1,010,000 nkuko tumaze kubivuga. Aha rero ni ukuvuga ngo ugomba gukomeza ugakora content, ugakomeza ukazamuka, ugakomeza ugakora ibintu uri gukora kugira ngo uzemererwe kwinjira muri izi porogaramu zitandukanye. Niki rero wakora kugira ngo ibi bintu byose ubyuzuze vuba, ube wabona aya masaha nawe utangire uhembwe kuri YouTube? Hari ibintu ugomba gukurikiza. Ibintu ugomba gukurikiza nuko ugomba kureba ibintu ukora. Ibintu ukora, content ukora, ni wowe ufite uruhare runini rwo kuyikundisha abantu bakayikunda. Reba uburyo uyikora, niba ari ibikoresho ubura ubikore, niba amajwi yawe atavuga neza improvinga, ugura udukoresho, ukoreshe telefoni yawe niba ariyo ufite amajwi ajya avuga neza, ubundi content uyikundisha abantu. Ikindi
ni uguhozaho. Jya uhozaho mu gihe wiyemeje. Igihe wiyemeje gupostinga aba aricyo upostingira. Niba ari buri munsi, tanga content buri munsi. Niba ari 2 mu cyumweru, postinga 2 mu cyumweru. YouTube ikunda umuntu uhozaho. Ikindi ni ukubaka urukundo hagati y'abafana bawe, usubiza za comment baguhaye, ugapostinga muri community, mukaganira, mugahana ibitekerezo, ukabegera, mbese ukajya wumva ibitekerezo byabo baguha n'icyo bashaka, na video bagusaba ukazibakorera niba bishoboka. Ikindi ni ukumva neza monetization option, ukamenya uburyo zikora n'icyo bisaba kugira ngo ukomeze uzikurikize. Ikindi kandi kugira ngo nanone uzabashe kuzuza ibi bisabwa vuba, ni ukurebera ku bakubanjirije. Reba aba YouTubers bakubanjirije, abo mukora bimwe n'abandi batandukanye, urebe ikintu wabigiraho, urebe uko bakora video zabo, urebe ese babikora bate, ese ni ikihe nakosora. Biragufasha kwigira ku bandi kuko biragufasha cyane. Ibyo rero bizagufasha kuba wagenda uzamura YouTube channel yawe, ukapurika ibyo bintu byose, ukaba wakuzuza ibi bisabwa vuba, nawe ukaba wakinjira muri YouTube Partner Program. Ikindi ni ukwibuka gukurikiza amategeko ya YouTube, kuko burya biba bimeze nk'uko uri mu rugo rw'umuntu. Niba uri iwanyu, hari amategeko iwanyu mugenderaho, niba ari ugutaha kare, niba ari ibi n'ibi, bitewe n'aho hantu uri. Na YouTube rero ntabwo bitandukanye n'ahantu uri, n'ahantu uba cyangwa se iwanyu. Amategeko igenderaho, making sure ko uyakurikiza. Ugomba kuyakurikiza byanze bikunze, kugira ngo nujya kwa applyinga kugira ngo ube monetize bitazakugora, bazahite bakwemerera kuko ukurikiza amategeko yayo. Muri video rero nzabereka ikurikira iyi ngiyi, nzabereka uburyo nabaye monetize maze kuzuza abantu 500 bankurikira na watch time y'ibihumbi 3 kuri video ndende nkora. Tuzabasha kuba twarebera hamwe uburyo nakoze application. Mugire ibihe byiza rero. Ni video nari nabateguriye. Tubonane muri video ikurikira.